Gabasiki Comedy. Betting imereye nabi, yitanuraguza amashashi. Nanjye sinzi, dore ni ukuri kw'Imana cya Arsenal nacyo cya Thomas Partey. Nk'izi mbwa nkagira Imana ubuse nzabigirana. Dore Bayern Munich nayo noneho ibi ibintu bimereye nabi, ndagaza. Ushaka do? Ndi kubona Man U yayagaruje. Kuko do? Ewe we! Wowe kado. Man U yayagaruje. Iyi mbwa. Iyo Ushaka nyana do? y'imbwa irwamagara. Ushaka do? Ushaka. Sha ninde sha? Ubonye intambara zingahe kubye ibyo bitwa ibyo bitumba? Igihe naguhamagariye renda ko naguha wenda impanuka za bombe, wenda amatwi yawe yarazi. Ariko muze, nta kibazo ufite? Ntabe na gito. Sha ninde wahamagara? Ni wowe nabwiraga. Sha se nambaye ishati ya Sko? Nuko wundi ukubona uyu hano witwa Sha, ni wowe. Ashahureswa ngo kadogo kadogo, uzajya yita umwana wawe sha. Imikino ngewe muzajya muyimvanaho. Abana b'iki gihe ibonye ni uratinyuka umupapa ufite abana babiri, umuhungu n'umukobwa, ukamwita Shati ya shati ya so nawe mwanya ntazanabyongera nkagukura mu matwi. Mba shambuze rero, nakure nakubashye, ariko none aho bigeza nakwabiza rero. Nitwaga Basiki, ntabwo nitwa sha cya kadogo. Ibyo bya kadogo ujye binkuramo. Sawa kadogo we. Banahurwa, nitwaga Basiki. Ibyo bya kadogo nongeye kumva uri buze ndaguhazwa. Iyi mbwa ni ukubwira ngo siko. Ubundi suri kumbwira iki? Ibyo bya kadogo n'ubundi tubyirengagize nawe. Reka waba tubyirengagize, ariko tuwe tunicaye. Njyewe buriya umupapa ngeze mu zabukuru, ngeze mu zabukuru, ntabwo magara. Biragaragara ko ushigaje izuba rimwe, ejo ushobora kuba. Umva nyine, ndagira ngo unyigishe ukuntu naguhamagaye mu kanya ndi kumva kari kuvuga, kugira numva wivugisha ngo ibiki n'iki, ngo baragutsinze, ngo ibiki n'iki. Ndagira unyigishe bet. Wowe ushaka betting? Betting uri kumva urimo neza? Nanjye ari bya Dore byanye ubundi. n'umuzungu. Uratangira ugakanda nyine, ukanda aha ngaha n'aha gutya nyine, nazo ugashyiraho, warangiza ugahita wemeza nyine. Noneho iyo bimaze kuza gutya, aha ngaha uhita utangira ugashyiramo umubare, nuza nimero y'indangamuntu. Ahubwo zana telefone yawe ariho tubikorera, kugira ngo nyine ugende birimo. Zana phone yawe. Ah, ati. Ye, dore nakubwiraga nyine, kanda *100 gutya, ukemeza nyine. Nimero y'indangamuntu mwe y'abasaza mwaba mufite mu mutwe, wasanga unayizi mu mutwe. Ntabwo nayobe, gusa ariko nayoba nka ndi umuntu, ariko umuntu ufite umwana. Ariko bigaragara ko ufite n'amafaranga. Gusa bet nta mafaranga afite. Uwo mukire kabisa. Ni iyi ngiyo. Noneho iyo umaze kugera aha ngaha, uhita noneho aha ngaha bahita bakubaza password noneho uzajya ukoresha. Se kuva Iyo urayihimbira nyine, iyo ujya ujyaho niyo uzajya ukoresha. Ni imibare ingahe se buriya? Ni imibare ine. None uwo musaza reka ashyiremo rimwe rimwe. Nta kibazo. Noneho dore aha ngaha bahita bakubwira ati aha ngaha kubikuza, gutega. Noneho we iyo ushaka gutega ushyira aha ngaho gutega. Aha ngaha bazanye amakipe. Naza mama za Manchester na za nanjye Na za Arsenal. Yumva kuri radiyo. Na za Barcelona, dore Kuri ngizi aha na ngaha za na za Man U. Real. Noneho rero ushyira aha ngaha, dore aha ngaha Barca ikubiye 1.5, ariko Atletico ikubiye 7. Ubwo rero bivuze ngo ushyizeho nk'100,000, nawe kuba 7 amafaranga warya. Nashyiraho tubaka, ndi kumva ari menshi. Ni menshi kabisa. Noneho ibyo ngibyo nyine, aba akira phone yawe. Ubwo ngo ese muze twabibonye byose? Ntabibonye, ahubwo wavamo umwarimu mwiza kabisa. Ahubwo rero nawe gira unemo nk'akantu. Ntabwo nabafataga gutamo rwose mwana. Reka gore kabisa. Ariko akazi niyoheze kuri phone. Neza, nashyiremo code. Code ni. yaje. Na iyo ngiyo ikaba nyine ubwo nari none se amaze ubona uri umuntu mwiza, nze ndebe nanjye, reka nze ndebe ko yaje. Ndakeka yaje, ntabwo na Yahageze. yigishije kubetinga sha. Yahageze. Ntabwo babura kutaguhemba. Ariko Muzehe, uri umuntu w'umugabo kabisa. Urakoze sha, nanjye nerekeraho amakipe. Yakubitiraho ubundi ukomeze wunguke. Umuzungu. None se Mwemeye. Ufite ko ndi kubona uri umuntu mwiza, uri umubosi. Sha, urebye umukobwa ndamufite kandi mwiza, ariko we ndi kubona umukobwa wanjye natamugu nawe naguha kabisa, wowe wigishije kubetinga, nta mukobwa wanjye naguha. Yagize utamu. Uramubyaye, genda. Noneho se uzamukora? Namwikura uretse ko nakubona nta mubyeyi kumwikura yananira, genda. Genda nawe. Sawa. Ariko ngiye gupereza, nimumenya Genda. Nzamukubitira induru zivuga. Namukora nawe nzagukura amenyo. Ego, umusaza ufite amafaranga, ewe we, 50,000. Se nibyo cyane kurose. 50,000 mu masegonda angahe gukora akantu kangana kuriya? Amafaranga ntabwo narya njyenyine, n'abanje mujye kureba chéri wanjye ngo tubanze tuyasangire, byashoboka. Ubwo reka nihute ngire batuyatamire, niko kuri pe ko n'ibintu bimeze neza. Bimeze neza. Njye mba mbona udatuje pe. Niko ubibona se? Niko mbibona kabisa. Nimba ariko ubibona nyine, niko biri. Ese kutambwira niba ufite ikibazo? Nta kibazo mfite. Niba ntaribe, niba nta kibazo ufite, ahubwo maze nkwibariza akantu: ku ishuri biragenda nta kibazo? Sha, byari bigendaga neza cyane. Niba bigenda nabwo ntaribi, niba ubona nta kibazo gihari, nta mbogamizi, mbese nta bintu bikugora? Yego. Ntaribi, ariko urebye njyewe ubundi iyo ndi kukureba nkabona hari ikibazo pe. Ubundi iyo ufite ikibazo ntabwo nabura kutabibona, nanjye mbyiyumvamo hari ikibazo. Nta kibazo mfite. Ubwo se buriya ariko uri kumbwira ko nta kibazo, buriya nta n'igihari pe, kuko kiramutse gihari ntabwo wabura kutambwira. Nyine ni uko nta kibazo mfite, mbese ndakubye ikibazo kidahari. Nabibonye nyine nta kibazo gihari, n'ubundi ikibazo kibaye gihari n'ubundi ntabwo wabura kutambwira, kuko n'ubundi urabizi ndagukunda, nawe urankunda. Ubwo rero hari ikibazo mbwira, ni ibintu byoroshye. Biroroshye kukubwira ikibazo umuntu afite, kuko njye nta kibazo mfite. Ntanabyumvishije, ahubwo ndabizi ufite igihe waba wahoreye umbwira ko nta kibazo ufite, ntabwo naba narabyumva mbonye, ariko nyine ntabwo wishimye nk'uko mbere byabaga bimeze. Nakubwiye ko nta kibazo mfite. Abimbwiye ahubwo ibyo reka tunabireka, ariko nyine nuramuka ugize ikibazo ntajya umbwira nyine. Sawa nyine. None se mera kuri iyi minsi? Sha, amakuru yari meza. Ntari mperutse kubona se wabaga? Cyane urugo. Aho uri gukora iki? Nyine naremba ndi mu kazi tu, nta kibazo nose. Uburyo wagira akazi ntunasure n'abantu se? Sha, nawe nyine urabizi ko nyine akazi aba ari kenshi cyane. Birashoboka n'abantu da. Gusa ako kazi nupfa kazagusimbura. Sha, nyine muzankorera ubufasha nawe muze mumambeho nyine. Oya nyine, ujye umaze usure, none se ubu ngwino ujye udusura, ubundi ibindi bizakomeza. Nose Betu, amakuru yawe se? Amakuru ni meza mwana. Se ndabona yari meza pe. Ni meza cyane mwana. Umva wari umeze neza wese se ubibona? Ndabibona cyane. Amakuru y'uwo mutipe se? Sha, amakuru ye ni meza. Umeranye neza? Cyane. Nawe waramucaguye. Wese si ubibona? Ndabibona pe. None se nyine kutamunyeretse se ariko? Nzi ko utambwiye ngo mukwereke. Nkawe koko kuba utagenda umuntu yabikubariza, waba utagiye nyine wowe shaka kumunyereka. Uzashaka umunsi uzaze mukwereka, nta kibazo. Nzaza ahubwo nzaza nzabanguka. Ese wundi womeze? Umwana. Ameze neza kuko nanjye naramubonye. Ntuba ubona ukuntu umeze se, ari kumenamo inoti. Wa mugani wawe akumenamo inote, we ntubibona ukuntu umeze? Toto ritangiye gutemba, ewana amafaranga umva ari kuyahembwera ukuri. Cyane ko byari bimeze pe. Ese ko utamunyeretse we? Njye ntabwo umuzi. Cyane we. Ese ko wambaye ngo waramubonye cyangwa wabonye kijya kindi kijya nigeze nkubwira? Ah, wasanga ari we ko. Apfu wese, uwo ndi kuvuga ntabwo uzi ukuntu yitwa. Ntabwo muzi. Yitwa Trump, ntabwo uri wabyumvise iryo zina? Mwana we, iryo zina rirarenze. Trump. Njya mbona bitagenda, wagira ngo wa mutipe wawe nta n'igiceri aba yaguhaye mwana. Mbese zose ubibona? Se nka kariya koko wagakize ku ruhande koko kakurangira abafite ibiceri. Cyane ko bigiye kugenda rero. Bwira nyine tubyumve. Tubyuzuriza hano. Oya, tuzashaka umunsi nyine tubyuzuze, noneho nyine tubipange, wowe nkwereke igisaza gifite inoti, nako se n'igisaza ni n'igisore. Ehe, wasanga ari bya bisaza ugiye kundana. Aya samani iyi aba nyine uwo mutipe nyine mukundanye nyine afite kampani, noneho afite ibisore nyine bimukorera, nagupasamo kimwe mani. Sha, nanjye ndamukeneye noneho niba ari uko bimeze. Wumva ahubwo turabyujuje, ahubwo wowe tuzongere guhura tubinonosoye. Wakomeye kuri kariya gasore kawe kamabwa. Erega ndamukunda. Ese ni koko ukuntu umuntu utaguhereza n'igiceri waba umukundiye? Hagiye mushaka abasheri bameze nka ba Trump, ukareka buriya busore bwanyu. Kota raporo umbwiye ko ntawe nzi. Kubera icyo umumbajije? Nageze muri Tarapu, papa wanjye nanjye yitwa Tarapu. Papa we se akora iki? Ni umuhinzi. Bana ubuhinzi aho ngaho wenda kugira kampani, none ngo umuhinzi, ubwo baritiranwa nk'abantu benshi bitiranwa, ubwo baritiranwa nyine. Ese mani tipe kutamunyeretse? Wambwiye akazina? Eh, oya, njyewe ndashaka kuzagutungura mukwereke mutunguye. Nunguye. Njyewe nzagutungura pe. Urumva se ngo ni agasore k'amabwa, yewe n'ubundi nzaba ndeba, nzaba ndeba. We Fab. We Fabian. Usha. Ntabwo ndi twakubwiye wa zana mushiki wawe muze mbabwire. Njye nahamagaye mwe muri Turi muri etide. etide. Wowe muri etide. Yari arimo ra? Yego, yari arimo. Nana cyamenye ubwenge kabisa. Bashika yiwige dore ko uzaba nkangisha. Ndagira ngo ubyire rero. Ikayi icara wige. Mu minsi mike uzaba uri umuntu ukomeye nkanjye. Izi rinete mu minsi mike niwe uzayambara. Nawe iby'ubusore ubireke, nimba ari ubusore uza buvuga ngo iby'inkundo ntabyo ushaka. Uri kunyumva? Umva rero ibintu mbabwiye, niba mutabyumvishe azabonana mu minsi mike. Uri kumva rubyo? Etide mwaba muri kuyikora, ubwo se buriya mwambye ibintu mwaba muri gukoramo etide? Yigeze kwihesha title. Rukarasa. Gusuhuza mwarimu. Nta ya mugabo. Suhuza mwarimu. Bonjour. Saba nka social. Saba nka sko. Wowe se? Yego sha. Twebwe rero kera twiga twabyitaga hisitwari. Amateka. Rero twabwiye muri abana babiri. Muri kunyumva muneza yombi. Rero ibintu ikigo cyagutse kigiye he? Ko sha wari ibiki uri kubuya? Iyi mbwara ikwica hariya. Ariko icara aho ngaho. Nenda ariko urumva ababyeyi muri abana babiri. Ibintu byo kuvuga ngo naguma afatikaye ngo mwige. Hari utuntu tw'udusore tugenda tuboshya n'udukumi. Ba rero ntabwo ari byo. Nzakubonana nk'umusore. Uri kunyumva? Ntawe nyine uri kubyumva ni urupfu. Ntawe. Nzakubonana n'inkumi. Buriya bukumi uri hanze bwashyushye ngo bufite za nyashi. Ndabizi mukunda ngo nyashi. Nyashi uzi icyo ari cyo? Nyashi wayirya. Ibyo bya nyashi ubireke, ibyo by'amabogari nawe ubireke. Ufate ikayi, uruhare rwanyu nimba igihe cyo gukundana kirabategereje mumanze musome. Muri kunyumva? Ariko se ko ndi kubona Mary, ariko Mary we muri kimwe iyo telefone igihe ibintu navuze buriya wabyumvishe? Nabyumvishe buriya ra? Ndi kubona yahugiye muri telefone, wasanga ari gucata n'udusore. Kandi ibyo nari maze kuvuga. Ewe nyamwanga kumva ntiyatinze no kubona. Ese kutavuga uri mu biki? Uri gukora ibiki muri iyo telefone kutavuga? Nta kintu ndimo ndi gukora. Uri kunshakira iki papa? Shakira iki? Uri kumva ko nani ibintu navuze ko nta na kimwe yumvishe? Amatwi ye yavuniye mibi. Ndi kumushakira iki? Ibintu urimo. Naje mangane nawe. Uranyumva? Naje mangane nawe. Ewe, abakobwa we. Nta n'ikintu na kimwe yumvishe. Ndi kumushakira iki? Ndi nka se wa, ndi se wamubyaye. Gusa uraje ubone. Mujye musubira mu nzu, musubire muri etide muve mu maso. Ariko we ndaje duhangane. Ndaje duhangane. Etide muyikore. Ko si uyu nguyu ko adafite telefone koko ari hehe? Ikintu kibavuganiye ngo turahurira hano, nkaba namubuze. Ariko si koko ko atayifata koko bimeze bite? Kibura byamugendekeye ute koko? Uyu munsi byagenze ute mana yanjye? Ko adafite telefone? Ariko mana we, ngo njye biranze, yanze kuyifata koko. Sha ndi kumva iciyemo noneho. Baby, uracyari hehe? Ahantu twavuganye turahurira ko nagutegereje nkaba nakubuze se? Uraje? Aho banguka, nagutegereje banguka. Baby, bimeze bite? Haguruka ubanze unamure. Chéri, wari umeze neza? Neza nabi. Sha, ndabibona nawe wari umeze neza. None se ntegereje umpamagaye ngira ngo hari ikintu gikomeye ushaka kumbwira. N'ubundi cyari gihari. Kubona koko gihari pe, cyagiye igihe gihora wanze kumbwira, ariko ndi kubona gihari. Ugera inyuma ho gakeya. None se ntabwo munambwire mbere bize gutya? Chéri, nyine hari ikibazo. Nagufasha ntari mbwira niba hari icyo nagufasha nyine, ntari ibi nabikemura pe. Chéri, wanteye inda. Ngo? Wanteye inda. Nzakumira none kugira ube twumva. Wanteye inda, ntabyo uri kumva? Ntabwo ndi kukumva. Njye ibyo ntabwo nkenera inda ngana gutya. Njye ntabwo ibyo ngibyo iwacu tubikora. None wateye igi? Banza nateye ibuye, si njyewe gucyangana natera inda. Wanteye inda. Ese umuntu wiga atera inda? Ubundi umuntu utera inda aba ari umugabo. Waba umusore ntabwo yatera inda. Yayitera se n'izihe mbaraga, cyangwa yayiteresha iki? Ahubwo uri kubeshya. Uri kuvuga iyo mitwe, ujya ureba ahandi hantu uyitekera. Njye ntabwo banekaho imitwe, ntabwo uteye. Warayinteye nyine. Mujye mureka kubeshya, ibyo bintu wabirose. Ahubwo kanguka. Njye rero ibyo nakubwiye ko njye nta nateye. Uyu nguyu se bati yaturukanye gusha sha ni ishati ya uramuzi. Nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Yambwira ntabyo kundeba mu maso. Nakubwiye ngo, nakubwiye ko ibintu by'abasore ntabyo shaka. None bandiye no mu rugo. Imana y'u Rwanda! Kariya gasore ni akahe? Umva muze, ntabwo njye ndi agasore, ndi umusore. Ikisha. Sha ni ishati ya Uvuze ngo ikisha? Papa, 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 mureke, mureke. Ubu nabakubitana. Nagukubita umutwe ukagira ngo inka irakwishije. Oya, papa, papa, mureke. Uno mukobwa we yatakufasha ngo nkwereke ibintu mukoresha, nahita nkwica nkagaza aho ngaho neza. Mbese nguyu ni se? Yasevuga. Uyu ni se? Oya, papa, uyu muhungu yanteye. Ngo iki? Yanteye. Oya, nakutunangiye. Namutunangira ariko. Ntabwo mbyumva, subiramo. Narayimukaraze y'impanga ahubwo shaka. Sha, baragufunga, ndagufungisha kabisa. Have weho. Wowe turabonana, turabonana, turabonana. Mbega injajwa, mbega injajwa z'abasore n'abahungu! Kaka gasaza buriya n'iwanyu ni gutya kaba kameze. Rero muzehe ntabikubwiye, ahubwo cyane urangaza ibyakazi kameze fresh. Kameze fresh. Chéri, ubonye nagushaka. Chéri, uyu nguyu murakundanye? Oya, nta nubwo muzi pe, ubwo nubaye. Ukundanye nande? Nanjye nyine ndamukeneye kumenya. Ushaka kumenya chéri wanjye? Ndamukeneye. Chéri wanjye ni hehe? Papa, Wamubonye? uyu nguyu murakundanye? Yakundanye sha, nyoko uramwibuka aka kanya wanjye ni nyoko. Wowe wenyine? Eh. Niko ntabwo wambwiye ko nta mwana ugira, nta n'umugore? Nanjye nibwo utagiye kumbwira ngo ufite umugore n'umwana. Umva icyo nanjye kukubwira: wateye inda. Gabasiki Comedy.